turi ku mugabane w'i Burayi niho tuba niho turi kano kanya ubwongereza ubwongereza bwagize ikikango gikomeye cyane nyuma yaho uboneye amato karundura ariho ibirwanisho ya y'Uburusiya arimo kwinjira neza neza mu mazi y'ubwongereza ahangaha ndashaka uze kureba neza muri ano makuru ndaza gushiriramo inzira z'ukuntu amato y'Abarusiya yagendaga akaza satira neza neza ku nkombe Yesenda gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru atari hivumbi ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwaduhaye subscribe niba utaradukubita subscribe bidukorere vuba cyane noneho ubundi twijyanire mu makuru duhora tubagezaho umunsi ku wundi yikande vuba na bwangu urebe no ku ruhanda aho ngaho urahabona inzogera uhitwa kanda yo ni kumenyesha amasaha y'amakuru ko yageze noneho ubundi ukajya ukurikiranira mbega ukajya yakurikirana mu gihe tuyazanye hako kanya ugahita uyabona ni byiza nawe wamaze gukanda subscribe kaburi muri bano bantu dufite ibihumbi 40 imana iguhe umugisha kandi rwose ndagusabye ukomeze sharing aya makuru agere kure reka twihute cyane tujye mu makuru turi ku mugabane w'i Burayi niho tuba niho turi kano kanya ubwongereza ubwongereza bwagize ikikango gikomeye cyane nyuma yaho uboneye amato karundura ariho ibirwanisho ya y'Uburusiya arimo kwinjira neza neza mu mazi y'ubwongereza ahangaha ndashaka uze kureba neza muri ano makuru ndaza gushiriramo inzira z'ukuntu amato y'Abarusiya yagendaga akaza satira neza neza ku nkombe z'ubwongereza murabizi ku bwongereza nabwo buzungurutswe n'amazi noneho ndakwereka kubwato bw'Abarusiya ahantu bwanyuraga uze kugerageza urebe neza ikarita nza kukurambikira muri aya makuru urebe neza ahantu muza kuba muri kubona akarongo numara kubona akarongo ukabona ikarita y'ubwongereza ahantu ahiri uraza kubona imirongo ibiri hari umurongo w'ubururu hari n'imirongo y'umutuku iza kubikurikiranwe ikurikiranwe mbega n'idarapo ry'Uburusiya hanyuma yindi mirongo y'ubururu muza kuba muri kureba muyikurikiranye gutya igenda yerekana icyerekezo aho ngaho naho ubwa amato yabongereza yarari mbega yasaga na yagendaga abuza ay'Abarusiya kugenda yegera ku nkombe z'igihugu cy'ubwongereza ndetse nyuma yuko yinjiye navu ship yabongereza yari imaze kubona yuko umurusiya amaze kuva yavuye akaza yinjira mu mazi y'ubwongereza ahangaha niho bahise bagirira ubwoba noneho bategura amato yabo nabo y'intambara cyane cyane akunde kubakora uburinzi ahanga nibwo bakoze ibishoboka byose bagerageza kuba gutambamira cyane ay'Uburusiya kugira ngo ntakomeze kwidegembya anyura hafi n'igihugu cy'ubwongereza nk'uko uza kubireba ku ikarita uraza kubireba neza uze kwitegereza urebe inzira z'Umurusi ukuntu yaje mpaka akinjira muri ayo mazi gusa nayo harimo inzira nyabagendwa zidafite banyirazo ariko rero ahangaha niho umurusi niho umwongereza yavaniye amato ye karundura none haravuga ati narwe reka dukore ikintu cyitwa gukora sekirite kudatuma na gatoya amato y'Abarusi ahetse ibirwanisho atashobora gupfa kwidegembya ngo ataza no kugerageza agaca agati inzira yabo bakaba bakwinjira mu rugabaniro rw'amazi yacu ni ukuvuga ngo uko byari bimeze rero nyuma yuko aya mato yabongereza yari amaze kubona y'Uburusiya bahise bakora ibishoboka byose nabo ayabo bayashiraho imizinga ikomeye noneho ubundi icyo bakoze bakomeje kugenda baherekeje ay'Abarusiya mpaka kurinda ubwo umurusiya yabonaga yuko bamaze kumubona noneho aho kugendera ku nkombe z'amazi y'ubwongereza atangira gusa n'ugenda ayakwepera kureho gatoya ariko abongereza bari bahagurukije ubutasi bwabo murabazi ku butasi bararoze barimo barasa n'abashoreye izinga
ayamato y'Abarusiya arafite n'ibirwanisho ngo hariho muri ayamato y'Abarusiya harimo n'ubwato bwari bufite Kriba Mizairo Kriba Mizairo murayibona yingi ya danje iku ishobora gukubita gashwanyaguza ahantu kure cyane muri ayamato y'Abarusiya harimo izari zifite izo za Mizairo bari bamaze kuzibona kandi ubundi mu buzima busanzwe ntabwo bijya byemerwa kwa ayamato ya gisirikare mu gihe ari mu kuva ahantu kure ari kujya hafi n'ibihugu bindi by'Iburayi cyangwa se n'ibindi ntabwo biba byemewe kwa ayamato ashobora kugenda mu gihe atari mu ntambara kuba yagenda yikoreye nk'amamizayiro nk'ayo ngawe za Kriba Mizairo ntibyemewe kuba ubwato niyo bwaba buri mu bukerarugendo cyangwa buri gutembera kuba bwashobora gutemberana izo Mizairo ntabwo bibaho ntibibaho ariko kugeza ubu ngubu umurusi wa murusi we arimo araviyora ayo mategeko akikorera ibyo ashatse haniho ubwongereza bwavuze buti nyamara turimo turabona uko byagenda kose aba bagabo barimo barakora ibishoboka byose gukomeza batwanduranyaho sinzi impamvu kibakomeza kutwanduranyaho no gukomeza badusomoza ibyo ari byo byose bagomba kuba hari ikindi kintu bari guteganya tutazi ariko natwe tukomeze kuko gucunga umutekano w'Ubwongereza ndetse n'uw'Uburayi bose kugeza ubu ngubu rero niyo makuru dufite akomeje kutugera hava mu Burayi Ubwongereza buri jisho cyane ku nyanja yabo ntabwo bashaka kumva umurusi yakomeza gutambatamba cyangwa yikatakatisha muri aya mazi yo mu Burayi dore ko n'ubundi harandi mato bari bohereje mu nyanja ya Norvège ngayo nguko ngira ngo murabyumva kugeza ubu ngubu nibyo ngibyo nibyo biri ku mugabane w'Iburayi n'urwikekwe rw'amato y'Abarusiya akomeje gutambatamba muri izi nyanja zo mu Burayi kandi nabo barabizi bazi neza yuko umurusiya ameze nk'umusaza ashobora kugera gutyo kabona barekuriye Kriba Mizairo ya danje rero nabo ubwo baba bufite ari bwinshi uze kureba neza iyo karita uraza kubona ibyo narindi kukubwira cyangwa ibyo natangiye nkubwira uraza kubireba uze kureba ahantu hari akerekezo k'umutuku aho niho uburusiya bwacaga hanyuma hari akerekezo k'ubururu kuri iyo mapu cyangwa iyo karita niho amato y'Abongereza yagerageje gusa nabambira ayo uburusiya kugira ngo ntakomeje kuyinjirira byabira mupango gushaka kwinjira ku gihugu cy'Ubwongereza aho kigabanira n'amazi ndizera ko ubyumvise kandi ubisobanukiwe ibyo rero nibyo byateye impungenge cyane aba Abongereza bakomeza kubona bamaze kubona yuko uburusiya bwoherije amato ariho Kriba Mizairo niho bahise bavuga bati nyamara uyu mugabo ashaka kudukora icya ajabu reka tube maso ndetse tumucunge tumugendereho mpaka kugeza iyaza kuba agiye avuye hagati mu nyanja zacu akerekeza mu zindi uwiteka nakumpera umugisha we twabanye mu makuru kandi ugishe kora share ku bandi nabo babashe kujya badukurikirana gatanu kuri gatanu.